Tegire kwa Rutayisire. Rutayisire nawe twaganiriye cyane ko nubwo mu bagabo agarukaho kenshi mu byanyi itangazamakuru cyangwa se cyane cyane imyidagaduro, tumubaza ibyanyi n'imyidagaduro. Of course wishye twagamugarutseho havuga ku bijyanye na nyifunga no gufunga kw'insengero, mwarabyumvise aha. Hanyuma ikintu twamubajije kuri uyu munsi ni kijyanye n'imyambarire. Hano bavuga ati umuntu wambaye gutya nago yajya mu rusengero ngo bikunde, ati yarangaza pastor. Abandi bati kwitubuza amaherena nabyo si sawa. Abandi bati hip hop mu rusengero mu idini ntabwo bikunda. Rutayisire arabivugaho iki? Nawe twaganiriye agira icyo adutangariza kuri iyi ngingo. Namwe mudukurikiye mwabikurikira kuri ku mirongo yacu itandukanye, yaba wa FM kuri 98 n'ibice 7 cyangwa se ukabikurikira nyuze kuri YouTube channel yacu ni Isiwa TV and Radio Official, niho ubasha kubikura. Reka twumve Rutayisire ubundi tugaruke mu kanya gato cyane. Umushumba murangirikane hageze nka korali ikora indirimbo ya hip hop, wabyakira gute? Indirimbo hari icyaha kirimo ze? Ubundi indirimbo nta ndirimbo ya gikristo ibaho, nta melodi ya gikristo ibaho. Ikigira indirimbo ya gikristo ni uburyo wavuga Imana muri stili izo arizo zose. No kurapa rwose ushobora kurapa uvuga Imana, ushobora gukora hip hop y'Imana, ushobora iyo wakora yose birakunda. Kuhuza gute imyambarire n'agakiza? Ntaho bon, reka mbihuze na ubwo nari nkwaye igisubizo gituzuye. Ubugiye nasenya murangirikane nta kibazo fita amaherena ari giye uhayobora murangirikane. Uzagiye ureba ko ari nuza kurya kubera ko urumva kuba wambaye iherena ku ngomba kwibaza ariko uriya peacemaker iki cyamuteye kwambara iherena ni akazi cyangwa ushaka kuba umusta mu byo ukora? Yewe rero ahubwo ngo yambaye iherena arabikunda, wowe ushobora no kuba unabikunda atari n'akazi ukabikunda ari nk'uko wakwambara isaha. Nawe ngewe nzakwereka Yesu umunsi yose azakubwira ati kuraho ayo maherena cyangwa nawe ubirambiwe buriya nzi neza ko ari umunsi nzahura nawe warabirambiwe, ntabwo uzaba uri uwanjye. Ibyo rero yewe buriya erega agakiza mujye mugatandukanya n'amaherena n'imikufi n'imisatsi, ariko iyo umuntu yamaze kwakira agakiza hari ibyo areka kuko abiha agaciro gake, ariko kubireka si byo biguha agakiza, ahubwo kugira agakiza bikurekesha ibintu bimwe na bimwe. Niyo mpamvu nakubwiraga mbiguhurize neko kubereka ko ntawe bihuri. Niyo mpamvu nakubwiraga nti umuco erega no mu Kinyarwanda ujye ubona amatatu tatuwaje. Abantu kera bagiraga imanzi bakicisha imanzi ku mubiri, ariko uno munsi iyo tubonye umuntu ufite tatu tubashoka. Kandi abanyarwanda bo bakoraga imanzi kandi ariko icyo bishaka kuvuga ni muri Amerika biriya barabikora, na hano ikizatera abantu shoka ariko ninjya kwigisha agakiza sinzahera ku musaza. Ngumvise ni Rutayisire agaruka ku ngingo ijyanye n'imyambarire cyangwa se babasore babona bavuga ati bafite amahirwe ntabwo bakemera kwinjira mu rusengero, babwiye ko nta kibazo babakira, ahubwo yavuze ijambo ryiza avuga ati agakiza iyo umaze kukagira niko gatuma ureka ibyo bintu, ntabwo wabireka ngo nuko ugiye kujya mu gakiza. Niko kazavuga ati ibi ngibi ntabwo wemerewe ko wabikora cyangwa se bitewe n'imyemerere umaze kugira. Ni muri Angilikani, ariko hari izindi nsengero n'amatorero utapfa kujyamo nyine utameze nk'uko wabishaka. Ikizima ni uko ujya mu nsengero byemewe. Ntabwo wibuka ahantu umugore wawe bamusezera ko hariya nambe n'ikirimba biremewe. Uratobora amatwi kirema aho nsengera abapasiteri baho baba bashyira fureshi mu misatsi, ubundi kwisuka basa neza bafite fureshi basa neza. Tayisire akubwira ati ibyo by'imyemerere n'ukwambara nta ribi, ese byangiza iki wa mugabo? Nyine byangiza iki? Kami kamuru ko ari umutima we terana umeze nk'uko Imana yakuremye, kandi mumere neza kurusha uko uratumbuye amatwi urakaraza imisatsi ni ugusa neza n'akazi imibiri aravuze ati imibiri niyo wabikoze kubera iki? Umbwiye ko ari akazi n'amahitamo yawe rwose. Ibyo bintu nyine bihuriye n'ibikorwa kuko Imana iri umutima. Ako gakiza numara kukagira ni kuko zatuma uvuga uti ibingibi ushobora no kugagira ugakomeza gutya ukanabikomeza ubifite, kuko rwose muri Amerika uzasanga abapasiteri baba bameze nka uko bishakiye kandi ari abapasiteri. So ubwo Rutayisire we nuko abyumva, ariko ndamukunda kuko ntago ajya ajya mu bintu ibyo aribyo byose bidasobanutse. Niba ari ikintu agitanga igitekerezo uko kiri kandi akagitanga igitekerezo uko kiri ukagisobanukirwa. Ngenda mukunze bwa mbere sinakunda gukurikira ibintu bya gospel
ba Joshua bajyaga Joshua umukomedi ajyayo komedi yari yamutumiye ari kubwiriza yari iremera kuri paro ajya hariya rwose n'ubamuhana na stage ajya Joshua setanu mu rusengero afite ibisatsi bikaraze bibi cyane ku bantu badakunda imisatsi hanyuma ubworego wayivuga neza ni imisatsi krema nyine ngiyewe ni ibisatsi kuba byita imisatsi kuba ndakunda imisatsi buri wese abyita uko abishatse hanyuma ndeba umupasiteri umukozi w'imana utajajinze Joshua kubera afite imisatsi imeze gutyo ahubwo akamuha na stage akajya n'ikintu abwira abakristu mpita numva Rutayisire ndamukunze kuko nanjye sinkunda nubwo yenda nakubwiraga ibyo bintu ngo bimubadive n'ibiki biriya n'iby'amadini reka none se imana hari n'umwe wari wayivuga ngo uyu musatsi reka nkogoshe nk'uguhe imana ubuse samusoni ntiyari afite umusatsi yatigeze yogosha ubuzima bwe bwose ubuse ubu ntibavugaga ngo hari abagabo ngo badakebwe ubuse ubu ntibavugaga n'ujya ubona mu yenda niba ari amafoto batwereka ariko abashushanya ibyo bibiri ivuga bambaye ibiremba abigishwa n'ibiki ibishura n'ibiki donc intekereza ko ibintu byazanye amadini ngo urasengera aha sometimes araho nigeraga gusengera hariya mu miduha ahantu nabaga bo bakavuga ngo nkaba naba dusigare uri kubyumva kubera afite icyo bagiye kubabwira bafite uko babibarana yego uri kubyumva ibyo bintu ni ivangura oya ibyo ngibyo wenda ngo ari umwihariko wabo cyangwa se ibyo bagenderaho ukabona hari banavuga ngo ntugasubire ngo mu idini wasengeraga wenda wajya usengera aho ngaho uri nk'umushyitsi ata ahantu ntiwahakunze ati nahakunze kuko mwigihe ati ntuzasubire hariya none se handiho ntibigisha imana mu badivisi basenga imana abagatolika si imana abapeni ntibasenga imana abo n'abangirikani si imana abagatolika si imana abayisilamu si imana abaporoso si imana none se ubwo mu by'ukuri abantu baba bapfika ibintu by'amadini ni inyungu baba barimo wambaye akamini muri ADPR ntibamwemere umukobwa wambaye akamini atwaye kugakuramo bigoye n'umukobwa wambaye rumbiya kugakuramo wayikuriramo umukobwa imana yishimiye ninde muri abo n'uwambaye akamini utari gukorera hanyuma se umuhungu utoboye amatwi ariko ijambo ry'imana ryinjiye akaryumva akanabisobanukirwa udatoboye nawe akumva ariko ugasohokera adahari uw'imana yishimira nini nose ni ikibanza ibintu by'imyemerere muri bo nawe ni ijambo wakiriye cyangwa ni uko ugaragara hejuru tuzagira ngo tuzamera gutya ariko umutima w'umuntu abandi tuba twibeshya cyane iki ku mutima ni ikimana ireba icyo cy'ingenzi ni ibikorwa ukora gushyira mu bikorwa ibyo uzi kuko imana ireba ibikorwa ntabwo iriya ngo urawugoshe cyangwa ntabwo kuko n'ubungubu ndibuka ari conference nagiyemo niyo muri ADPR abanyamakuru babaza ikibazo se noneho mwemeye ko abagore muri ADPR babwiriza ni kudefiriza ni ukugira gute kudefiriza ibyo gusukisha kuko babaga bafite natireri gusukisha no kudefiriza pasiteri mbona biramucanze bavuga nyine ko kudefiriza imyumvire yo hambere cyane uburyo uzasanga bafite udusatsi nyine dusokoje ni natireri abenshi nubabona uzabona ari nayo mpamvu ari gutakaza abakirisitu cyane nureba uzasanga se amatorero y'inzaduka ariyo ari kujyamo abantu bitwa ko ari abasirimu ya matorero yo hambere ari gushyiramo abakirisitu ari abasirimu kuko no muri ADPR harimo abasirimu ahubwo reka mbanze nkubwire ni amatorero arimo arahuza n'imibereho y'ibihe by'isi niba ngewe kirema mfite akazi kanjye mu gitondo nkora buri munsi mfite ishuri kuva saa mbiri kugera saa tanu kuva saa tanu kugera saa kumi n'imbere kuri DCTV Rwanda kuva saa kumi n'imwe kugera saa mbiri ndihora ku isi ubu ngubu hari iteraniro saa tatu najya kuri senga nawe se nirihaba saa moya saa mbiri mu gihugu imbereka ishuri ngo aho ngaho hari ibintu bibamo kuvuga ngo yego guterana kwera kugomba kubahwa ariko nanone bigahuzwa n'ibyo twasabye imana njye niba naravuye igitwe nsaba imana ni imana uzampa akazi imana ikampa akazi ikankora n'ibitangaza
kamana karenza ko nayisabaga sibyo nyene nanjye kuyishima ndi kumwe na bene data mu nzu y'Imana niba ngiye kuyishima rero ntago ndi buta ryasezerana Imana ya macyase cyagisubiza Imana yatsubije mu ryasengesho nasengeye igitwe hanyuma ngo ndikerense sibyo kuko Imana nayo niwe bavuga ngo n'uburubwenge izakurika hanyuma ngo ndikerense nje muri iyo ADPR nje muri EPR nje muri Presbyterien nje muri Porosso nje muri bamwe bavuga ngo gusenga ni buri saa biri za mu gitondo ku cyumweru ariko bakagumye amatorero kugendana n'ibihe bibintu bihano bageze niyo mpamvu ubona kwa nyirinde ko bagira service eshatu akavuga ngo tufite ya mu gitondo ya saa sita niyo bazindura abantu babonetse cyangwa se nimugoroba n'icyongere cyose kiba kigira cyangwa izi gifaransa n'igifaransa ntabwo kigira icyongere cyose kugeza nago zi bisigaye muri kiziya gatolika kenshi even no muri twe kuri banatwe muri peri barasemo eh bisigaye service muri kiziya gatolika muri ako muri kuri buri kuri buri kuri buri church service kuri buri service bagira umusemuzi ntabwo rero nabura kujya kwa nyirinde kuko basenga Imana nge nabwo ngenda ku idini basenga Imana niba bari kwa Masasu basenga Imana niba ari kwa Rutayisire basenga Imana bose ni Imana basenga Imana ngenda njya ahanyorohereza gukora ya mirimo nasabye Imana nkiri igitwe noneho hananyohereze gushima Imana noneho nasabye ndimo ndayiha ishimwe nyibwira nti Mana warakoze kubw'ibi wankoreye ati ubungubu ndatuje ndatekanye akazi ndi gukora neza bigakunda singa singa ni bakina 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 abafite inyungu y'amafaranga nta kindi inyungu y'amafaranga ngo ni yabateranye abanyu tongo na amafaranga basigaye bagambana abandi ngo dorere rero ya rusenyo ngo na toilette rugira hariya kubera ko binjiza amafaranga menshi kurusha wa wundi ariko binjiza menshi aho gusha na babandi bake bafite bazi wawe no gusenya nyine no gusenya ndibwo binjiza menshi ntiwabavuga kuko baratangira ibi bintu bikwiye guhinduka imyaka tugezemo nashimire eperi paruwasi Kanombe iwacu hariya Kabeza bakoze ikintu cyiza kuwa gatanu saa kumi n'ebyiri ushaka gusenga ajyayo ku gatanu ku mugoroba ushaka kujyayo nyine ufite umwanya muri aho nyine kuvuga amasengesho nimugoroba apana kuvuga ngo barahikwa ngo nibature za ni ku cyumweru gusa cyangwa se nibature mu gitondo gusa saa kumi n'ebyiri noneho tusiga tujyana savisi ebyiri nyuma tukagira n'iz'urubyiruko rwari rufite gahunda mu gitondo tugasenga mu cyongereza kuba bishaka saa tanu hagasaba ikinyarwanda nkange rero kuko nibyukira ntinze ni saa tanu zo ku manywa kuko biranyorohereza nk'iyo bayishyize saa mbiri sinayisenga icyo gihe abandi wari uko umuntu imitsa icyo gihe ubundi mise mu myemerere yanjye kandi ngenda yasabye gukora ku kazi yaje kigaje gukora ntabwo ari bahita basenga cyangwa ibyo bakabihuza ngo usenze usaba Imana akazi ngo ariko ako kazi gasigaye gakubuza kwegerana n'Imana nyamara ntabwo batekereza ko ibyo bintu ushobora kubikora byombi bigashoboka kandi bishoboka birahura nonese ntabwo ubona bayishyira basengera mu kazi ni gusarira mu kazi Imana bagira imyemerere yabo ariko nyine isahure ikugeye urasa aho ugeze hose urakorera akazi Imana yampaye ngo gasigaye kambuza guhura nayo nyamara handi matorero asenga isaha ngewe nakwemera cyenda nabonekeraho uri kubyumva icyo gihe nibwo uyituvuga ngo ahagoze batavuze ngo ingwe ngwa vuye hangaye iwacu ngo yarapaganye uvuye hangaye ni uvuye kwa puri tukajya kwa fekera ugiye gusengera aha turango yarapaganye kandi bose n'abakristo kumva ibintu ntibiba bitumvikana rimwe na rimwe tuba tugomba guhindura bitewe n'imyaka tugezemo cyangwa se kugenisha n'ibihe tugezemo birumvikana cyane.